Abagabo tubafata nk'abantu batagira amarangamutima, kandi nabo barayagira. Kandi akenshi ntekereza ko ahubwo bagira menshi aruta ayacu. Ahubwo nyine kubera ukuntu isi bafata, ntabwo nyine ntabwo azi uburyo bwo ku-expressinga feelings. Uzi ko hari n'abagabo bafatwa ku ngufu se, ariko akaba atazanga gusobanura nk'umugore ko yagiye mu kabari, igikorwa kikamufata ku ngufu, kubera ko isi nyine imufata nk'aho bitakunda, kandi bibaho nukuri. Ukamushinja ngo uri kumwe n'indaya, ngo wanciye inyuma sha, kandi bamufashe ku ngufu. Bamufashe ku ngufu sha. Gute se? N'abagabo bafatwa ku ngufu? Ariko nyine kubera ukuntu isi bafata, yumva ko ngo bari tough, batagira amarangamutima, agataha akavuga: "Wirirwa nca inyuma yawe, ugira ute?" Kandi ni ukuri bamufashe ku ngufu. Ndetse araza, twari turi ahantu turi kunywa byeri, umukobwa araza, aba aramfashe akaboko, anjyanye mu cyumba, amfata ku ngufu. Bibaho? Ni ukuri bibaho. Mwandike, ntimugire isoni, mushyire muri fake account, mwandike muri comment. Ntabwo baragufata ku ngufu, ariko kubera uri umugabo utari buvuge muri sosiyete, ukabura ukuntu ubivuga.